Bavandimwe, amasomo matagatifu tumaze gutega amatwi twayahisemo kuko ariyo Papa Francisco yazirikanye bwa nyuma mu gitambo cya misa kuri Pasika. Uretse isomo rya kabiri twasimbuje ibaruwa ya Yohani ivuga urukundo rwa kivandimwe, rukundo umugenzo waranze ku buryo bwimbitse nyakwigendera Papa Francisco. Tumurikiwe n'aya masomo ni mucyo tuzirikane ubutumwa bwa gishumba bwa Petero Papa wa mbere na Papa Francisco umusimbura we. Petero yakiriye inkuru nziza, umuntu yavuga nka gatatu. Ubutumwa bwa Papa bubumbatiye inkuru nziza iturutse kuri Yezu Kristo. Ubwa mbere, igihe Yezu yamusanze ku nyanja ya Galileya nk'uko umwanditsi w'ivanjiri Matayo ayita, Yohani we akayita inyanja ya Tiberiya. Yari kumwe icyo gihe na Andreya murumuna we, barimo baroba amafi. Nyagasani ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Muri ako kanya mwanditsi w'ivanjiri niko atubwira ngo muri ako kanya basiga inshundura zabo baramukurikira. Inshundura za zindi ziroba amafi bazisiga ahubwo bakira, niba umuntu yabivuga gutyo, inshundura ziroba roho z'abantu kugira ngo batangire ubutumwa Nyagasani yaragiye kubatoza. Muri iri torwa ry'izi ntumwa tubona nk'abantu basanzwe, ntawe utatangarira indoro ya Yezu. Yabatoye atarebye igihagararo cyangwa se ubutungane bwabo, yabatoye ashingiye ku rukundo yarabafitiye byonyine. Yarabarebye abarebana indoro y'urukundo n'impuhwe, arabatora. Papa Francisco ni umuntu wari waranyuzwe ku buryo bwuzuye n'iyo ndoro y'impuhwe z'Imana yamutoye nawe. Imana irebana impuhwe niyo ngingo yari yaramukoze ku mutima, ayigira ishingiro ry'ubuzima n'ubutumwa bwe nka Papa. Ngo miserando atque eligendo, Imana ireba iyo ijya gutora ikoresha impuhwe zayo. Indoro y'impuhwe y'Imana yari yaramunyuze cyane, iramucengera. Iyo yajyaga kuvuga Imana na kamere yayo, icyazaga imbere y'ibindi bindi nuko ari nyampuhwe. Turibuka igitabo yanditse kitagira uko gisa, akita izina ngo izina ry'Imana ni impuhwe, gutyo gusa. Turibuka umwaka w'impuhwe yatangije akimara gufata inkoni y'ubushumba, imyaka 2 n'igice gusa, 2015 kugeza 2016, umwaka w'impuhwe z'Imana. Koko rero kamere y'Imana ni impuhwe, niko yatwihishuriye.
yabibwiye muhanuzi Yeremiya 31:20 igira iti ngo Efurayimu umwana wanjye nkunda, buri gihe ntekereje kumuhana numva mufitiye impuhwe, ngo mbega igishyika mufitiye. Papa Francisco uko twagiye tumubona, uko twagiye tumwumva, yihatiraga kurebesha bose indoro y'impuhwe. Turabona umwanya impunzi zari zifite mu mutima we no mu butumwa bwe. Impunzi bari abana b'Imana biroha mu nyanja bahatanira imibereho, yarahagurutse arahagarara, arabahirimbanira, arabavugira hose aho yashoboraga kugeza ijwi hose. Imfungwa yasuraga kenshi, yari afite akamenyero ko buri wa kane mutagatifu ajya mu igororero gusura imfungwa, akabakorera umuhango ukomeye muri liturujia ya kiliziya wo koza ibirenge, akoza ibirenge by'imfungwa. Yewe ndetse n'uyu mwaka yagiye kubaramutsa mu igororero ry'umujyi wa Roma ryitiriwe umwamikazi w'ijuru. Kimwe na Simoni wabaye Petero, Papa Francisco yumvise neza icyo ari cyo kuba papa, umugaragu w'abagaragu b'Imana. Papa wahoraga yibutsa ko kiliziya ibereyeho kurokora abantu bose ikoresheje imbabazi z'Imana. Bwa kabiri, aho Simoni yumvise inkuru nziza, ni igihe yakira ijambo rya Nyagasani ryamuhaga ubutumwa. Papa ni umusimbura wa Petero. Mu gihe dusabiranya kwigendera Papa Francisco, tunatekereza ku butumwa bwe, turazirikana uwo muhamagaro uko Nyagasani ubwe yawushyikirije Petero. Evanjili ya Matayo 16:18-19. Simoni mwene Yonasi, noneho nkubwiye kuri urutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Ubutumwa bwa Papa nubwo kuba kwakira ububasha bwo kurokora abantu abegereza Imana. Ubutumwa bwa Papa bugaragarira mu koza ibirenge abashinzwe, ni ukuvuga guca bugufi kuri buri wese, akamushyikiriza urukundo rw'Imana. Papa Francisco akimara gutorwa yahereye ko agaragaza ko azanye amatwara y'ubwiyoroshye. Yahisemo kwitwa Francisco, ahamya ko ngo mu gihe yari abonye abakardinali bamuhundagajeho amajwi, ngo yatekereje Francisco, Mutagatifu Francisco wa Asizi. Turamuzi ni wa mukene w'Imana werekanye akoresheje ubuzima bwe ko imbaraga za kiliziya zishingiye ku bwiyoroshye bwa Kristo wagezeho apfira ku musaraba. Papa Francisco ntiyatinyaga kwiyita umunyabyaha Imana yababariye. Yahoraga abwira imbaga y'abakristo ati, nyabuna ntimwibagirwe kunsabira. Turabizi twese ko ubundi Papa yubahwa cyane, akagirirwa igitinyiro gihambaye. Papa Francisco iteka yahoraga
yikuraho ibintu byose bimugaragaza nk'umuntu udasanzwe. Iyo wamugeraga imbere, uretse nyine icyo gitinyiro wamugiriraga, we yakwerekaga ko uri imbere y'umuntu usanzwe. Ndibuka ubwo abasenyeri b'i Rwanda twagiye mu rugendo rutagatifu kumva za Mutagatifu Paulo na Petero mu mwaka w'ibihumbi 2023, atwakira mu nzu y'uruganiriro. Tukimuhinguka imbere yahise atubwira ati hano mwisanzure, hano mwisanzure. Ati wumva ashaka no kujya mu bwiherero, ati hariya hari umuryango, agende ntawasabye uruhushya. Ubwo buryo bwo kwiyoroshya cyane imbere y'abantu byatumaga ashyikira bose, cyane cyane abakene, abaciye bugufi bose. Uyu mupapa wamuhimba umupapa wa rubanda rugufi ntiyaba yibeshye. Mutagatifu Gatarina w'i Siena yahimbye izina rya papa nk'umushumba uhamagariwe kugwira neza intama yaragijwe. Ati papa ni Kristo wituze kandi ugwa neza ku isi. Papa agenza atyo yigana Yezu ahagarariye. Twumvise mu isomo rya mbere Petero ahamya icyamunyuze mu butumwa bwa Yezu, ngo yagendaga agira neza aho anyuze hose. Ubutumwa bwa Papa Francisco bwaranzwe no kugaragariza urukundo abakene, ndetse ntatinye no kwegera babandi bahabwa akato mu bantu kubera ubukene bwabo n'imibereho mibi. Ndibuka numvise igihe kimwe umukardinali witwa Conrad ushinzwe mu mirimo ya Vatikani ubutumwa bwihariye bw'urukundo rwa papa ku bakene. Urwego rwa papa rushinzwe gutabara abugarijwe n'ibibazo by'ubuzima. Yamutangagaho ubuhamya ati umunsi umwe yansabye kujya mu mihanda ikikije Vatikani kuzana bariya bakene bose, babandi barara ku muhanda, birirwa ku muhanda, batagira aho baba, badakaraba, batagira aho bituma. Ati ndifuza gusangira Noheli nabo uyu munsi. Arongera aramubwira kandi yaramutegekaga ati kandi mubategurire amasahani n'ibirahure byiza. Ati ntimukireho bya bindi by'amakarito, ahubwo mukoreshe bya bindi tujya twakiriza abanyacyubahiro. Papa Francisco yatweretse ko mu mukene harimo Kristo. Urupfu rwa Papa Francisco ruratubera abavandimwe umwanya wo gutekereza ijuru. Mu bitaro bya Gemelli aho yarwariye bikomeye kugeza ubwo batangira ndetse no kumubika, niho Imana yamuhitiyemo ngo ahakorere igisibo. Papa Francisco kumusaraba hamwe na Yezu yitegura kuzukana nawe kuri Pasika. Amibukiro y'ishavu ya papa wacu natume tugaruka ku ivanjiri twumvise. Petero abwirwa inkuru nziza y'izuka rya Kristo. Maria Madalena yagejeje inkuru nziza y'izuka rya Nyagasani kuri Petero na Yohani. Uburyo izi ntumwa za Yezu zifashe biraduhishurira icyo Papa Francisco yatwigishije mu masaha ye ya nyuma kuri iyi si. Ivanjiri yatubwiye ko Petero amaze kumva iyo nkuru nziza ibwiwe na Mariya ngo yarabadutse, arabaduka, ariruka, yinjira mu mva. Kubaduka, kwirukanka
kwinjira mu mva. Izi nshinga uko ari eshatu ziragaragaza ko Petero yagurumanwagamo n'inyota yo kubona Yezu. Pasika yahinduye umutima wa Petero. Petero mu by'ukuri muri roho ye yazukanye na Kristo. Ubwo rero yari amaze guhinduka umuntu mushya abikesheje amaraso Yezu yamumeneye, nawe noneho yashoboraga koko gukomeza intama yaragijwe mu kwemera. Umusimbura wa Petero, Papa Francisco, nawe ku cyumweru, ndavuga kiriya cyumweru cya Pasika, yarabadutse asanga intama yaragijwe, asengana nabo, aduha ndetse n'inyigisho idukomeza mu kwemera yifashishije umunyamihango we. Arangije aho umugisha wa nyuma isi yose. Petero n'izindi ntumwa zabwiwe ko zari gusanga Kristo mu Galileya. Papa Francisco iyi Pasika yamuzaniye inkuru mu nkundire nyite nziza, inkuru nziza yo kuba intore y'ijuru. Francisco utorewe gutaramana n'Imana muri Yeruzalemu nshya. Yeruzalemu nshya ikamubera Galileya, hahandi Yezu ahurira n'intumwa ze z'inkoramutima, Galileya yo mu ijuru. Nyagasani, tugushimiye ko waduhaye uyu mushumba mwiza yayoboye intama wamuragije mu rukundo rwinshi. Turamugutuye ngo mu mpuhwe zawe nyinshi umwakire iwawe. Nyagasani, umuhe iruhuko ridashira, maze umwiyereke iteka aruhukire mu mahoro. Amina.